Twebwe ntabwo turi nka ba bandi batumira abantu ku munsi wabo. Mwabonye ikipe itsindwa ibitego bitatu itateye mu izamu n'icyagiyemo kikaki bagiye. Nagira ngo ntange n'ubutumwa ku bakobwa, abana b'abakobwa bose beza bashaka kugira ngo bakomeze gusa neza, bagire uruhu rworoshye. Nibura mu gufana ikipe, mu mbabare ndayivuze, niba ufana Rayon Sport, ugiye kujya wisiga amavuta ntagufate, ujye mu muhanda abantu bagire ngo urwaye ise. Tubashije kureba match kuko twamenye ko wagize ibyago, ariko byibuze tubwire intsinzi ya ekipe ya APR uyakiriye gute? Ah, bamushyiremo ibi bintu, ibintu sinzi uko babishyiramo. Murakoze cyane. Mbere ya byose, navuga ko mumbajije ikibazo cyiza, ariko nk'uko nabibabwiye inshuro nyinshi, APR y'uyu mwaka ni APR itandukanye n'izindi kipe cyangwa se na APR izindi mwari muzi. Gusa mbere ya byose mbanje kwihanganisha abakunzi banjye, abakunzi ba ruhago n'abakunzi bose bankundaga cyangwa se banakundaga kumenya. Nagize ibyago, napfushije data uyu munsi. Urumva ko muzehe Gakumba Mwenye original, ubu rero hasigaye fotokopi ari we jyewe n'abandi bamukomokaho, ariko n'Abanyarwanda benshi, kuko afite ibyo yakoze byiza. Buriya umuntu agiye igihe kigeze kandi afite icyo yakoze, yatanze umusanzu we, haba ku muryango we no kubaka igihugu, nta kibazo uba wishinja. Ubwo dukomeje kuri match, nagira ngo mvuge ngo mu by'ukuri APR navuze ko ari APR itandukanye. Kwa Dynamos ni ikipe ikomeye, ni ikipe yatwaye Champions League, abantu benshi ngingo ntibari babizi. Ni ikipe ubu ngubu yigeze kugera finali ya Champions League, irongera isubiyeyo ugukurikira uwo mwaka iragitwara. Ubu ni ikipe ifite shampiyona ya Zambia. Zambia murabizi, muri aka karere umupira muri Zambia urahari. Ibi ni ibitandukanye rero na bya bindi bavuga ngo ni abazungu, babandi nita abazungu umushenzi ba bazungu. Buriya reka mbabwire, hari ikibazo kiri mu Rwanda ahangaha abantu batazi. Hari ikibazo cy'ikipe, sinyankunda no kubivuga kugira ngo ururimi rwanjye rudacika ibisebe, ya yindi yambara ubururu n'umweru rwose igiye kwica umupira wo mu Rwanda. Barabeshya ngo ni Banga Bell. Banga Bell ubundi bivuga amahaho. Ngira ngo uwamuzanye aramubwira ati: "Ngwino tujye kuzana amahaho." Mwabonye ejo bundi ibi ngibi, ni ukuvuga ngo umupira uri kuri APR gusa, umupira ufitwe na APR mu Rwanda. Niyo mpamvu mwese mwabibonye ibyo navuze, noneho birimo birigaragaza. Noneho kuva nanatangira kubwira abantu ngo nk'umukunzi mukuru w'abafana cyangwa se nk'umuntu uvugira abafana kugeza aka kanya, kuko ntibisobanuye ngo umwanya wa Jangwani ntabwo uhari, urahari, ariko kugeza ubu murabizi ko yahuye n'ibibazo, ariko ntako akazi gahagarara kubera yuko icya mbere ibikorwa byo kubaka ikipe birakomeje. Ubwo rero no muri urwo rwego rwo kuvuga cyangwa se kubwira abafana ikigendera imbere, mwabibonye ko ikipe ya APR iratandukanye, n'uyu mwaka. Ni ibintu bivuze ikintu gikomeye. Iyi ni message ivuga ngo ni igitonyanga mu nyanja, ariko inyanja nyanyanja izagaragara igihe Pyramide izaba ijya hanze. Kandi narabibabwiye, n'ubu ndabivuga, iyi game tuzakina na Pyramide, hari imikino myinshi urabona, hari inkera y'abahizi, imikino irakomeje kugera tusoza tariki 24, hari CECAFA murabizi, ariko cyane cyane abantu ikibari mu mutwe ni ukuzabona APR yigaranzuye Pyramide, Pyramide ikajya ku ruhande. Abakinnyi barabirahiye, iyi mihigo irimo irakorwa. Twebwe ntabwo turi nka ba bandi batumira abantu ku munsi wabo. Mwabonye ikipe itsindwa ibitego bitatu itateye mu izamu n'icyagiyemo kikaki bagiye. Nagira ngo ntange n'ubutumwa ku bakobwa, abana b'abakobwa bose beza bashaka kugira ngo bakomeze gusa neza, bagire uruhu rworoshye. Nibura mu gufana ikipe, mu mbabare ndayivuze, niba ufana Rayon Sport, ugiye kujya wisiga amavuta ntagufate, ujye mu muhanda abantu bagire ngo urwaye ise. Ndakubwiza ukuri. Kubera iki? Kubera agahinda n'umubabaro yuko urafana ikipe idatsinda, urafana ikipe itagira ibikombe, urafana ikipe igutera agahinda. Ni ukuvuga ngo iyo ufite agahinda, icya mbere ukora ibyaha. Ni ukuvuga ngo ku isi urababara, no mu ijuru ntubone ijuru. Ubwo rero nta bundi buryo ushobora kwishima, fana gitinyiro, fana wa APR. Naho ibyo kugenda ukisiga amavuta ukabona ntagufata, ukayoberwa icyo ari cyo, ubwo tayari bazajya bamenya ko ufana Rayon Sport. Uragenda mu muhanda bakagira ngo urwaye ise, bakabona urimo uravuvuka, ukamera nk'igitiritiri cyavuyeho ibigori. Ubwo ni igitiritiri wumye. Kubera iki? Kubera ko mu by'ukuri ntabwo ufite umunezero. Ushaka kugira uruhu rworoshye, ugasa neza, uri umukobwa mwiza, kuko umukobwa ateka iyo asa neza nibwo n'abagabo bamusuhuza. Kandi urabizi, buriya bimwe mu biranga cyangwa mu binezeza umukobwa no kubwirwa ati: "Wiriwe, waramutse," n'igitsina gitandukanye nawe. Ubwo ndavuga nka ba badman nkatwe. Yego Superman, turashaka ko ugaruka reaction yawe kuri Cheick Djibril Ouattara, ibitego bibiri. Ni rutahizamu ufata gute? Ni rutahizamu wabonye gute? Ya, urakoze cyane. Djibril Ouattara ni rutahizamu umaze kugaragaza yuko izamu azi icyo rivuze. Ubundi umwataka, nakunze kubivuga inshuro nyinshi, umwataka buriya umugabo nyamugabo ntutera inda. Ushobora kurongora inshuro nyinshi, ariko hakaza undi agatera inda, niwe bavuga ngo uriya niwe mugabo. Nawe ukubwira turiya mugore ati dufitanye, kuko umugore cyangwa se umukobwa ashobora guhura n'abagabo benshi, tuvuge bibaho, ariko buriya uwamubyaye n'uvuga ati: "Njyewe uriya ni uwanjye." Rero akamaro k'umwataka ubundi ni ukunyeganyeza inshundura. Ouattara yari amaze kuyimenya. Reka dusabe Imana bikomeze kuriya, ariko icyo namuvugaho ni uko hariya APR, mu Giswahili bavuga ngo imeramba karatadume, hariya iriya recrutement ni nziza, ntabwo ari nk'aba bandi barukwirita mu gashyushya ngo bazanye bangi beri. Super, ku wa kabiri ekipe ya APR irakina na AS Kigali, nayo ni imwe muri ekipe zikunda kuyigora. Abakunzi ba APR by'umwihariko muranashinjwa ko uyu munsi mwari bake muri stade, niyihe message wabagenera? Aho urakoze cyane, ahubwo nagira ngo mbwire abakunzi ba APR, mu by'ukuri ibi bintu birababaje. Nababwiye yuko bananyumve n'aho bari hose, nababwiye yuko abakinnyi nta kintu tuzaba tubabaza twebwe tutabigaragariza, kandi abakinnyi barimo baratwigaragariza. Mbonereho no kubabwira ngo ntibizongere kubaho, nimuhaguruke twuzuze stade. Ni ukuri iyi nkera y'abahizi itubere nk'isomo. Uyu mukino ntabwo nk'ibyo uvuze wa munyamakurukazi we, ariko we witwa nde? Ariko Silva aseka neza rata, mwabibonye? Urumva, icyo match zikurikira rero, nagira ngo mbwire abafana ba APR ko bagombe bigaragaze, buzuze stade, bityo binagaragare neza ko abakinnyi tutazajya tuvuga ngo abakinnyi badutsinda ariko natwe tutabereka iki uruhare rwacu cyangwa contribution yacu nk'abafana. Ndabasabye, ndizera ko n'abadatenguha aho twumvikane niho duhurira. Ubwo rero ndizera ko bitazongera, kandi ni nabwo tuzajya gukina indi mikino abakinnyi baba bafite morale, babona bashyigikiwe ku buryo bushoboka, kandi ku buryo nta mwanya mbese n'umwe umuntu abona ko muri stade wasigaye uticaweho. Nagira ngo mubaze ikibazo gisa nk'icya nyuma. Urakoze cyane. Icya mbere, ngewe nakubwiye ko ntabwo na rimwe nigeze mvuga ngo ngewe natwaye umwanya wa Jangwani. Jangwani umwanya we uracyahari, ariko nanone mubyemere, nanone APR ni institution. APR ni iki? Ni institution. Institution iyo igize navuga iyo uburyo structure yayo cyangwa structure yayo ipanze, iyo hagize akantu cyangwa se ikintu gisa nka tuvuga amatafari niba ari 10, niyo rimwe ribaye nk'irisobamamo, byanga bikunda bagomba kuba ya matafari ahora yuzuye. Rero murabizi ko ubu aka kanya ndavuga ndi umuvugizi, cyangwa se ndi umuvugizi, ndaranabibabwiye, ngomba kuba nkomeza kubwira abafana uko ikipe ihagaze, kandi murabizi ko mbishoboye. One, murabizi ko mfitanye nari mfitanye cyangwa se mfitanye amasezerano n'ikipe bita Vision. Mu buryo bw'amategeko ndi umuvugizi wa Vision kuko mfite na contrat, ariko noneho ku buryo bw'umwihariko bwa sentiment ndi iki? Ndi umukunzi wa APR, ndi umukunzi mukuru w'abafana wa ndazwi, ndi umusitari tu, mfitanye amateka na APR, kuko ndibaza ko mwese uko muri aha ngaha nta muntu wenyine ufite amateka ya APR, kuko mbabajije aha ngaha mwese nta muntu n'umwe ushobora kumpangira APR yigeze gutsinda wenda Petro Atletico de Rwanda yo muri Angola iyitsinda hano. Uwampangira batatu ndahita muha aka kanya, uwambwira batatu bakinaga ndahita muha 20,000 aka kanya. N'abanyamakuru ndababwira aka kanya ndahita mbyohereza, niko nkora badman aka kanya. Navuze umunyamakuru upanga batatu babanje muri Petro Atletico de Rwanda yo muri Angola ndahita muha 20. Wabyutse ugiye ikomereze, ikomereze, ikomereze. Twebwe ntabwo turi nka ba bandi batumira abantu ku munsi wabo. Mwabonye ikipe itsindwa ibitego 3 itateye mu izamu n'icyagiyemo kikaki bagiye. Nagira ngo nange n'ubutumwa ku bakobwa, abana b'abakobwa bose beza bashaka kugira ngo bakomeze gusa neza, bagire uruhu rworoshye. Nibura mu gufana ikipe, mu mbabare ndayivuze, niba ufana Rayon Sport ugiye kujya wisiga amavuta ntagufate, ujye mu muhanda abantu bagire ngo urwaye ise.